Ibintu birababaje kandi biratangaje cyane. Ura konteri bareta bayifatira hepfo ariko ntabwo yapfa kugenda ari amatsinga arayifashe. Mumufate, mumufate! Sibyo ana Iyo nzi shobara kuba irimo ba boss. Mwegere ijya iyo nzu yenda kugwa. Mwegere ijya iyo nzu yenda kugwa. Abana mubazane. Ni uri kubishaka arakanyago. Uzi uburyo mu kanya manutse mwaya amazi yicaye.